Reka nongere nguhe ikaze ukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi kuri channel ya Rumazi News TV. Mu by'ukuri ni channel ibagezaho amakuru meza cyane ndetse n'ibiganiro byiza, ibiganiro biryoheye amatwi. Ariko uyu munsi mbazana ikiganiro cyiza cyane, ndetse iki kiganiro kirimo no kumenya ibintu bijya mbere cyangwa se ibyabaye muri iriya myaka ishize. Mu by'ukuri Alice muramuzi neza cyane, Alice ni icyamamare, akina muri filime nyinshi cyane zigiye zitandukanye, hari iyo yagaragayemo yitwa Umukire w'Umumiliyoneri ndetse n'indi bita The Homeless Girl. Mu by'ukuri izo ni filime yagiye agaragaramo kandi zakunzwe cyane, zarebwe n'amamiliyoni menshi cyane, nizere ko mumuzi. Hari undi musitari bita Cedric, muramuzi neza cyane. Ni umusore wagaragaye mu mafilime menshi cyane, mu mafilime atandukanye, amafilime meza yubaka kandi asubiranya imiryango. Hari filime bita Umukire w'Umumiliyoneri, mu by'ukuri iyo filime niba utarayireba subira inyuma ujye kuyireba, ni filime yakunzwe cyane, yarebwe n'amamiliyoni menshi cyane. Iyo filime ni Umukire w'Umumiliyoneri, mu by'ukuri iyo filime yahuje abantu benshi cyane, aho yageze n'aho atanga kampani kugira ngo umukobwa Alice arokoke kubera ko bari bamushimuse. Mu by'ukuri Cedric aho ngaho nta kintu ugomba gukuramo, ikintu cyiza cy'uko nawe ugomba kwitangira umuntu, kuko buriya ubuzima bw'umuntu burahenda, ubuzima bw'umuntu burahenda cyane, niyo mpamvu buriya watanga n'ibyo ufite byose kugira ngo umuntu abeho, ariko ibyo ngibyo bishobora abantu bake. Umuntu ugerageje kubikora neza nawe azagororerwa ibihembo bishimishije mu gihe nawe bizaba byagoranye. Mu by'ukuri ikinzanye aha ngaha, aba bakinnyi bose murabazi neza, harimo Cedric, harimo Dani, harimo Shalom, mu by'ukuri abo bose ni abasitari b'inshuti za Alice, ariko icyo tugiye kurebera hamwe, tugiye kureba ese mu by'ukuri ninde wateye Alice inda? Mu by'ukuri Alice afite umwana bita Cyiza, umwana mwiza cyane, aho umwana we agize imyaka 7, aho ngaho mujya mwibaza ngo ko tujya tubona Alice akundana n'abasore benshi, ninde wamuteye inda? Ko Alice tuzi ko yitonda, ninde wamwubahutse amutera inda mbe n'aka kageni biba ibanga gutya? Aho ngaho rero nimba tugiranye aha ngaha, ibuka gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ntihakazagire amakuru namwe ajya gucika, kuko aya makuru ni ay'ingenzi. Nk'abantu mwakunze Alice, mugomba no kumenya uwamubyaje kuko nabyo ni iby'igiciro. Mu by'ukuri uyu Dani mubona ni umusore mwiza cyane wakunzwe, nawe yakundanyeho na Alice ariko biragorana ko yamutera inda, Alice aramwangira. Uyu Shalom nawe barakundanye bigeze aho amutera inda, Alice aramwangira. Noneho nyuma haje umusore bita Cedric, uyu musore rwose ni umusore uvuka i Kayonza, ariko mbere niyo bari batuye, ubu ngubu sinzi ahantu bimukiye, ariko njyewe aho nzi ni Kayonza. Mu by'ukuri kugira ngo bahuze, kugira bahure gutya, bigere n'aho Cedric amutera inda, ni ukuvuga ngo ahantu byahereye byaturutse muri filime, bahuriye muri filime barakundana cyane, amaraso yabo arahura, noneho biba ngombwa ko bakundana, noneho bigera aho Cedric amutera inda. Noneho muri kwa kumutera inda, noneho Cedric aho ari muri ino minsi ndi kumva ngo benda no gukora ubukwe. Ese guys, ese nawe waba ubiziho? Ariko niba ari byo nabyo muzabimenya. Alice ukuntu yinjiye muri filime biratangaje pe! Kuko Alice yari umukozi wo mu rugo, noneho agiye guhaha mabuja wamutumye agera ahantu bari gukina filime arahagarara kuko yakundaga gukina filime cyane nk'uko nawe ubikunda. Noneho Cedric amubonye aravuga ati: "Ye muko, ko uhagaze aho ngaho, igera hepfo kamera iri kugufata kandi tutagupanze muri filime." Noneho Alice aremera arakererwa, mabuja we aramutuka ariko aguma aho ngaho ategereza ko ba Cedric basoza gukina filime, noneho nawe abashe kuba yabasaba ko bakinana. Mu by'ukuri Alice barangije gukina filime ntabwo byamugoye kubera ko yari afite ubwiza butangaje, bitewe n'ukuntu yivugiraga bituma bamukunda. Noneho muri kwa kubisaba. Alice aravuga ngo: "Ngewe mfite impano yo gukina filime." Noneho bamuha akarore gato, akina nyine mu buzima busanzwe, babona arabishoboye cyane. Noneho muri kwa kwishobora cyane, bahita bavuga ngo: "Uzagaruke ku wa kane dukine, twabonye ubizi neza." Alice atoroka mabuja we amusaba, Alice asaba mabuja we uruhushya, mabuja we ararumwima. Muri kwa kurumwima, Alice aratoroka. Noneho muri kwa gutoroka, ageze asubiye imuhira, mabuja we aramwirukana. Noneho Alice ahamagara Cedric ati: "Mu by'ukuri kiriya gihe naje ko bakina filime, nageze mu rugo mabuja wanjye aranyirukana." Cedric ahita amuzana, aravuga ati: "Rero iyizire twibanire, n'ubundi mfite inzu nyinshi cyane, ngwino nkwereke ahantu uba wibereye." Alice ntibyatinze, ubwo ngubwo aba aramuzanye, barabana mu rugo rwe. Noneho muri kwa kuko Alice n'ubundi yari akuze, yari afite imyaka 22. Noneho ni kwa ubwo Cedric babanaho nk'icyumweru, ariko bafite urukundo rudasanzwe. Noneho abamuteye inda, noneho Alice ababyaye umwana bita Cyiza. Mu by'ukuri uyu mwana, ku batabizi, ni uwa Cedric, uyu mwana rwose ni uwa Cedric, nta n'unabitindaho cyane kuko ni ibintu binigaragaza no mu gusa, urabona ko basa. Mu by'ukuri Alice ni uku nguku yamenyanye n'ibyamamare, nawe ubu ngubu ni icyamamare giteye ubwoba, aho azwi n'u Rwanda rwose. Murakoze cyane rero, mbaye mbashimiye kubera ko ngiye kubazanira andi makuru, ndetse ko mwakanze subscribe kugira ngo mubashe guhita muyabona. Murakoze.